Aka kanya rero mbere y'uko wenda twinjira muri byinshi cyane ni mubanze mutwemerere tubagezeho itangazo ryihutirwa rimaje gusorwa nonaha na FC M23 ndetse kandi mbere y'uko twasimbukira wenda mu bindi bice byo hirya no hino tukareba uko imirwano igihagaze hirya no hino ni imirwano ikomeje guhanganisha AFC M23 twirwaneho ndetse n'abarwanyi bari mu mitwe igiye itandukanye yakuwe mu kiswe Wazalendo ndetse kandi hari igisirikare cy'u Burundi harimo n'izindi ngabo nyinshi harimo na mercenaires abo bose rero bakaba bahanganye na AFC M23 ndetse na twirwaneho mu bice bigiye bitandukanye. Naho rero tugiye kureba ese ho bimeze gute muri aya masaha, byifashe gute kugira ngo tuze kureba no mu zindi nkuru zigiye zitandukanye, ariko byibura by'umwihariko reka tubanze dusimbuke turebe noneho iri tangazo rimaje gusorwa na AFC M23. Ni Lawrence Kanyuka rero niwe umaje gusohora ino tangazo, navuga ngo ririhutirwa buri wese rero akwiye kuba yarimenya uko iri tangazo rero rihagaze muri rusange. Hanyuma rero mbere yuko wenda twinjira muri iri tangazo reka usabe uwibuke gukora subscribe, share ndetse comment. Lawrence Kanyuka aragira ati tariki 29 ubwo ni ku munsi w'ejo z'ukwezi kwa gatatu 2026 ku isaha y'isa 2:45 ndetse kandi na tariki 30 z'uku kwezi kwa gatatu 2026 ubwo n'uyu munsi ubone ku isaha ya saa moya, ubwo bivuze ngo ejo kuri 29 ni ku isaha ya saa 2:45 za nimugoroba ndetse no kuri uyu munsi tariki 30 ku isaha ya saa moya zuzuye. Rwa ruvange nababwiye mbere ruharimo ikiswe Wazalendo ndetse kandi amuseneri n'ingabo z'abarundi ndetse yewe na FARDC ndetse n'iyindi mitwe myinshi yose bakoze ibindi bitero rero bikomeye cyane byo kuba babombarika, bikaba byahitanye abantu benshi ndetse ibi bitero bakaba babikoze bifashishije drone zo mu bwoko bwa kamikaze. Nk'uko akomeza kugenda rero bivuga, aravuga ko izi bombardement cyangwa se uku kurasa bagize bifashishije indege zitagira abapilote, ibingi bikaba byabereye ahantu bita mu bice bituwemo n'abaturage muri za Mikenke ndetse no muri za Gakeke. Aho rero niho hantu byabashije kuba byabereye niho ibitero by'irejime d'equation cyangwa se iyi mitwe navuze hejuru yagabye ibitero, niko yabyanditse. Agakomeza avuga ati ibi bitero rero hitanye abatari bake hano muri Haute Plateau cyangwa se muri misozi miremire, akavuga ko kukwataka rero habayeho kandi no kuviyora n'ubundi cyangwa se kutubahiriza amategeko mpuzamahanga, kuko ni ibitero birimo kugwa abasivile cyane. Ntago ari aha gusa rero, ndaje nkubwire n'akandi gace nako kandi muri amasaha kamaje gutangazwa nako kandi kagabwemo ibitero n'izi ngabo za Kinshasa ndetse abagera kuri 7 nabo bakaba bahasize ubuzima, 20 nabo bakaba bakomeretse byo ku rwego ruri hejuru. Ku isaha ya saa 12:30 z'umugoroba ko hari kwasiyo cyangwa se iyi regime mu kwasiyo ko binjiye mu bice birimo abaturage mu gace bita Shanje muri teritwari ya Karehe. Aha niho rero hari haremwe isoko. Iyi nkuru rero ngira ngo wenda mwagiye muyibona ku bitangazamakuru bigiye bitandukanye cyangwa se kuri cyane kuri X mwari mwagiye mwumva izi nkuru. Amakuru rero dufite nuko muri bino bice bya muri Shanje isoko ku munsi w'ejo ryararemye. Hanyuma rero izi ngabo ziri kurwana ku ruhande rwa Kinshasa zirasa mu baturage cyangwa se zigaba ibitero mu baturage barimo gutaha, ndetse kandi nk'uko amakuru akomeza kuvuga ko hano muri Shanje amakuru akavuga ko hapfuye abantu 7, abantu bajya ku 27 bakomeretse. Muri abo rero baguye muri icyo gitero cyagabwe ku baturage bakaba bari bavuye mu isoko, harimo uwitwa Shadadi Ndagije, harimo uwitwa Bisengi Penzi, hakabamo n'uwitwa Etienne, hakaba harimo kandi na Gashimwe Hitimana n'uwitwa Daniel Hategeka na Ndayambaje Muhire wa 7 ni Iradukunda Nsanzumuhire. Abo rero nibo bitagendekeye neza muri aba bagabweho ibitero ndetse n'izi ngabo babigaba kuri uyu mutwe wa M23 no kuri abaturage bari bavuye mu isoko. Akomeza kandi agaruka ko ibitero byari bigizwe ndetse n'aba FDLR na bamwe muri elema za FDLR ndetse bangajwe mu byo kuba bari kumwe na Kisekedi, ndetse kandi barimo gushakisha uburyo ki bakwigarurira ibice byose biri strategique birimo kugenzurwa n'intare za Sarambwe. Ngayo nguko rero itangazo rimaze gusorwa na Lawrence Kanyuka, akaba ari wamaje gushyira hanze iri tangazo. Usibwe rero ibi bikorwa birimo kubombarida cyangwa se birimo kugira nabi birimo kugenda bigaragara, hari nandi makuru avuga ko nahi murenge igisirikare cy'u Burundi cyaba kirimo kugira gutya rwose kikiba inka z'abaturage ndetse n'amatungo yabihene cyangwa se intama
muri za Minembwe nk'uko bakomeje kugenda babigaragaza. Ibintu rero bikaba bikomeje kumera nabi cyane muri bino bice biri kugenzurwa na M23. Ubona ko rwose izi ngabo zirimo kurwana ku ruhande rwa Kinshasa ziri kuza ziri mu mutaka cyangwa se zihishe, barangiza bakagaba ibitero muri bino bice biri kugenzurwa na M23, noneho karangira ubuzima bw'abaturage babigendeyemo cyangwa se bakanabasahura. Amakuru rero yandi cyangwa se inkuru nziza muri kino gicamunsi nuko M23 ubu tuvugana, amakuru turimo kugenda tubona cyangwa se ari kugenda tugeraho, kaba yatangiye kugenda isubira mu bice yari yaravuyemo, ndetse murabizi ko hari uducano yari yaravuyemo muri za Rubero, muri za Waikare, ariko noneho tukaba tumaje kwakira amakuru ko hano muri Rubero no muri Waikare hari uduce tugera muri 2 bamaje kongera kugenda basubiramo. Update rero yo muri aya masaha, muri minota, hari video zikomeje kugenda zigaragara ko Kinshasa nayo ikomeje kugenda ya deployinga abasirikare n'abapolisi muri bino bice M23 yari yavuyemo. Nyuma yuko Wazalendo itanze itangazo ko aba Wazalendo bagiye gusubiramo, M23 rero ikaba yaraje kubireba ikabona ko abaturage bazahura n'ibibazo bitoroshye. Ubwo guhera mu gitondo agace bita Kanune yongeye kohereza abasirikare bayo, nyuma yuko umuvugizi wa M23 Lois Kanyuka yavuze yuko atari ukuva muri ibyo bice ahubwo ari uguhindura abasirikare, usibwe wenda ahubwo ibice bimwe na bimwe byo muri Masisi Wazalendo yari yatangiye kujyamo. Ibi ngibi byo rero akaba yatangiye kubisubiramo nyuma yuko Kanyuka atanze itangazo, nyuma yuko M23 rero yasubiye muri iri kugenda isubira mu duce yari yavuyemo. Reka twumve mugenzi wacu uherereye muri ibyo bice tugezeho iyo nkuru yuko bimeze. Nyuma yuko kandi hari video z'uko FARDC hari abasirikare irimo kwaprayinga ndetse n'abapolisi irimo kwaprayinga kugira ngo babe baza mu gisirikare mu two duce M23 yari yavuyemo, kugira ngo n'abadukurikiye nabo bumve update zacu zo muri aya masaha. Tuguhaye umwanya rero Eric, nawe gira icyo utubwira muri utwo duce M23 irimo kugarukamo. Nibyo hari uduce M23 yari yavuyemo mu mujyi wa Walikale, ariko nyuma yuko Wazalendo itanze itangazo ko Wazalendo bagiye kongera gusubiramo, 23 yaje kubireba ibona ko abaturage rero buriya bazahura n'ibibazo bitoroshye. Guhera mu gitondo agace bita Kanune yongeye kohereza abasirikare bayo, nyuma yuko umuvugizi wa FC23 Lois Kanyuka yavuze ko atari kuva muri ibyo bice ahubwo ari uguhindura abasirikare. Usibye wenda ibitero bimwe na bimwe byo muri Masisi wenda Wazalendo yari yatangiye kujyamo, ibindi wenda nka Beti, ndetse ibindi byo yatangiye gusubiramo ari uko atanze itangazo. Ubu tayari rero batangiye gusubiramo rwose. Ubu tuvugana, niba wamaje gukura amakuru neza, umwuka ubu ngubu uhagaze gute ahantu uri muri ibyo bice cyangwa se muri ako gace bamaje gusubiramo? Ubundi abaturage ba Kongo urebye kuna asigaye bameze iyo FARDC yahageze basasa ibitenge bakabyina, M23 yahagera bagasasa ibitenge. Ubundi uko twabibonye bakira Wazalendo mu bice bitandukanye, umujyi wa Uvira uko bakiraga 23 niko n'ubundi bongeye kuyakira, ni nako bakira FC23 rwose, uhageze wese bamwakira kimwe. Hanyuma se ibivugwa ko hari ibice nka za Minjenje ndetse n'ibindi bice byinshi, navuga ko M23 yari yamaje kuvamo, Kinshasa bamaje kohereza abapolisi ndetse n'igisirikare, ayo makuru yo yabahagaze gute? Nibyo hari ibice Wazalendo zamaje kujyamo ndetse na FARDC bakaba bavuyemo, nyuma yuko Wazalendo basohoye itangazo uwo bita Deshamurayi atabayeho ko Wazalendo zahita zifata ibice byose M23 yavuyemo. Bagira n'ibyo bavuga uyu bagomba kubahiriza ngo kugira ngo abaturage batazabona ko ari abageze ba nabi. Ni ingingo nyinshi umuntu atabona umwanya wo gusubiramo, ariko wenda waza kureba umwanya aza kureba ku mbuga nkoranyambaga wenda akabisoma. Ariko urabona yuko bakomeza kubwira abaturage ko bakwiye kubaha Wazalendo ndetse n'igisirikare cya Kongo na polisi. Mu bindi bice wenda 23 itari yasubiramo, urumva yuko nyine Wazalendo
na polisi y'igihugu cya Kongo barimo kugenda bazenguruka nabo bagerageza kwiyegereza abaturage kugira ngo barebe ko M23 itagarukamo izasange barabahinduriye imyumvire. Eric, turimo turabona ko hari n'andi makuru avuga ko M23 yaba yamaje gufata muri iyo quartier zirenga ebyiri bafashemo M23 yamaje kuzifata mu mirwano yabo. Nubwo ni hano muri za Masisi, bimeze gute iby'iryo fatwa ndetse ry'aho hantu? Nibyo muri iminsi Masisi muri agace bitavunga ndetse no Mukoha, ariko hakaba harimo n'ibindi bice bitandukanye, harimo Canga, utwo twose twari tumazeho iminsi mirwano, ariko ndetse Mukoha, Mitimingi, Cangahi, utwo twose twari tumaze iminsi turimo imirwano, ndetse n'agace ka Tanga kafashwe ejo ku cyumweru, ari uko FARDC bakubiswe inshuro noneho M23 bikarangira yongeye kwisubiza bino bice yari imaze iminsi itarimo, yari yarabifashe ariko Wazalendo bakuramo. Ubu noneho Wazalendo yongeye gukubitwa inshuro isubiramo, mbese n'agace karimo Kahumura na Mukoha, utwo duce natwe M23 yirukanyemo Wazalendo muri Masisi, kuko Wazalendo yari imaze iminsi hari ariko irimo igirira n'aba abaturage baho. Iza gufata icyemezo rero ko igiye kwirukana mo Wazalendo. Ubu yongeye kutwisubiza rero n'uduce tugera muri 4 two muri Kivu y'Amajyaruguru yongeye kugarukamo, nyuma y'uko Wazalendo rero zagaragayemo zikora ibikorwa bibi ku basivili. Ndumva rwose rero ibintu bitoroshye n'aka na gatoya, ubona ko rwose Wazalendo zikomeje kugenda zikubitwa, ibintu birakomeye. Ndimo ndabona ahantu henshi rero ibintu byakure. Umuyobozi wa Wazalendo Ngido Shamulai, abantu rero baramuzi hano muri za Warikare, yasabye Wazalendo ko bagomba gusubira mu bice byose M23 irimo kubaha amahirwe kuba yasubiramo, mbese aho M23 hose yavuye ko barimo kongera kuhasubira, mbese barimo kumera nk'abongera kugenda batanguranwa basubira byihuse cyane muri twa duce. Naringiye nakubwiye impamvu bavuyemo ndetse n'impamvu basubiyemo, niwe wabibasabye nyine, kuko uwo Dodo Shamulai niwe wabasabye ko bakongera bagasubiramo, niwe wasabye Wazalendo ko bongera bagasubiramo hose bakazenguruka. Tugiye rero muri Shabunda ho ngo bimeze bite? Shabunda ho rero hari Wazalendo cyangwa se Wazalendo babyiyitirira, bari bafashe uduce tumwe na tumwe rero babuza abaturage guhumeka, ariko bakabashinza ko bakorana nayo 23. Umwe muri bo rero yishwe, ndetse harimo abajya muri 3 bishwe, ndetse cyane rero bakababarizwa muri kano gace ka Shabunda. Harimo abandi bagera mu 8. Ejo ku mugoroba nabo bararashwe, mbese bakavuga ko izi Wazalendo zashwanye na FARDC. Noneho rero bagatangira kubashinza ko uwitwa Mushwahili ndetse wiyise Wazalendo ko byaba ari icyitso cyayo 23. Bikaba rero byatumye 8 batabwa muri yombi, abandi baricwa kuko bari bigometse. Ubwo rero aya niyo makuru atangwa ni societe civile bivuga, ndetse kandi akavuga ko batari ubwa mbere bibaye, ko hari n'ikindi gihe Wazalendo zagiye zigomeka kuri FARDC bikarangira barwanya, bamwe bakicwa abandi bagafungwa. Ariko n'ubundi biraza mu gihe FARDC yari irimo ikoresha indege kugira ngo umuhanda Uvira Ukavu udakoreshwa. Wazalendo rero zikaba zarabanenze ati izo ndege murimo mukoresha zirimo zibuza abantu kuba bakoresha umuhanda, ati ibyo bintu rero ntago ari byo. Ubwo rero bituma bashwana, uyu Muswahili abituma wafatwa nk'umugambanyi. Uwo Muswahili ubwo ni umuki? Ubwo ni mu Wazalendo? Ni uwo Wazalendo ukuriye abandi ba Wazalendo. Nabonye bamuboshye bagira ngo hari bamukubise amatama barayababaza rwose, wabona ko wagira ngo yakubise. Oya, urumva ko uriya ntago ari we, kuko uriya we ntago yafashwe, kuko ahubwo bafasha abandi ba Wazalendo.
nabonaga bashobora kuba hari bamwibeshyeho kuko ifoto babanje kwerekana mbere nyuma berekanye indi itandukanye. Ushobora gusanga rero ari abagenda bakoresha amafoto atandukanye bavuga ko ari Muswahili wafashwe, ariko sosiyete sivile yo ivuga ko atafashwe. Nguko rero ngayo nibyo birimo kugenda bijya imbere muri kano karere mu burasirazuba bwa Kongo. Reka noneho rero munyemerere amakuru yacu y'aka kanya tube tuyasubikiye aha, ahubwo mwitegure kurikira ndi mu kanya agiye gukurikiraho, kandi rwose nkomeza kubashimira mwe mukomeza kubana natwe umunsi ku wundi. Amakuru rero ntandi mujye kujya muyakura nahangaha ku Mwitsi.